Reka nkumvishe amajwi ahangaha numvise nkumva aratangaje ariko akanantungura. Batarukomba. Ibi bintu birababaje ntabwo ari byo. Iki si ikiganiro kiganirwa mu bantu. Niba yararimo arasoma n'icupa, ukwemeye ko asoma ku icupa, ntabwo yagomba yibuka ko numvise amajwi ya mu kiganiro bayanyumvishe nkumva nkozwe n'isoni. Ayo magambo nayo ndi mu kiganiro nayo nzi ayo magambo. Waba ugiye kuba nka nibishaka cyangwa Elise bahakanye amajwi yabo nyuma bakaza bayemera? Ariko ibi bintu byose amajwi yagiye asohoka nagiye nemera byose ko nayemeye, ayo nakoze n'ibyo nakoze byose n'ibyo navuze byose. Abantu bakiri gucukumbura bazana uturu n'utundi bya na bya bindi byose bagenda bagarura ibintu byarangiye. Reka aya majwi abe muri kiriya gihe abantu bashobora kuba basohoye mu gihe nk'iki. Ntabwo njyewe mbi, erega njyewe reka nkubwire. Ijambo rimwe nirivuga ngo ni irya kera, ndasaba imbabazi. Cyangwa se mo kimwe ntabwo nyazi. Nta mbabazi nsaba, aya majwi ntabwo ari ayanjye. Kandi niba ari ayanjye ntababyibuka ko ari ayanjye. Ijambo rivuga ngo igituma abagore n'abakobwa bankunda giye nonka ibitsina, ubwo jye iryo jambo ibitsina niko ryise, ariko hari irindi zina wabyise jye ntashaka kuvuga. Ngo nguko kuri kwambaye ngo noneho nkubwize ukuri. Yego. Babonye ne mu buryo kunshukumbura ibyo kera n'ibya hehe, bazanye ibintu zo mu tubari, bageze uti bazanye imbyina n'izindi nizo mu tubari, ndumvise arizo mu tubari. Ubwo rero ubwo wasanga bya bindi bya kera banze kurekura bakabirekura kugira ngo bagende banshengura umutima, ahubwo aba bantu n'inkozi z'ibibi Imana izabahana. Iyo uri mu kabari ukaganira amagambo nk'aya, umuntu w'umukobwa mutaziranye cyangwa se muziranye akaba yakurikodinga akoherereza abanyamakuru. Ngiye ndi mu kabari, ndimo twari kumwe. Oya, ni mu kabari, harimo ijambo mu kabari. Ndimo ntabwo ngeje mu tubari, kandi ngeje mu muhanuzi uhanura abadayimoni bagahoga. Muri iyi wodiyo harimo ijambo ngo zana irindi, ngo mpa irindi cupa, ngo harimo ijambo rivuga ngo mpa musiteri. Nta n'ikintu cyinshi twakagombye kuba tuvugana nabo. Iti bigamba kunywa amaraso ngo bakayiyuhagira, ntabwo wabonye uri kuvuga ngo mugwiza ngo yibeshye akavuga Yesu ngo yahita yirima. Kiriya ni igishwi nacyo. Yatangiriye kwa shitani ngaho. Satani zose wese w'ibibi byose. Ok, ni uko twagiye ntidutiriwe. Yatangiye kwa Satani bakora inama ikuzimu, bavuga batureba muntu se utubangamira, ukora ivugabutumwa katwaka abantu, uzana abakozi b'Imana bakabwiriza, bakagira gute twabikwara iki? Ehe, vuga ati reka tumubangamire muri ubu buryo, dukoresha ibi n'ibi, gutyo bakubankorera inama, barabyanzura nyine. Umugambi wabo cyo koze ntiwagezweho kuko bashakaga guhitana ubugingo bwanjye. Nubwo wenda mfite ibikomere ariko basi ndacyariho ndahumeka. Wenda reka bariko mvuga, noneho inama imaze gukorwa rero bagize ibyo bakora kugira ngo batangire kugera ku ntego, cyo koze biza kurangira nyine batayigeze, hariyo mpamvu nkiriho mu ngihumeka umwuka bazima. Yego. Jongari yo kamana rero avuye ikuzimu, Imana iramuzuye, ariko nubwo shitani yamugambiriye ibi ntibyabaye. Wahuye n'abaruzi ufite iwawe impfubyi ijana n'abapfakazi 50 muri karitsiye ugaburira abakene 800, kuri seve yawe handitseho ubwicanyi. Ni umushumba ariko yatewe n'umwicanyi. Ubwo ikintu cyankomerekeje cyane ari uburozi, ahubwo nakomerekejwe cyane no kurogwa n'abantu niringiraga cyangwa nizeraga yuko ari abakristo,
ari abakozi b'Imana baza kandi naye abakozi b'Imana yego prophet bana ubundi warangiza Niyo warekera aho aribyo numvisemo byo gukoza soni. Abyumvise nabyumvise nurukoza soni uri no heri nunda witwa imenagitero nabakozi b'Imana niko bari bari hehe simbizi bari bari n'undi mugore aravuga ati yo ngeze ati kuntu abagore bankunda cyo ndi gukorana nabo igikorwa tinonka n'igitsina cyabo ntumbaza uko cyonka niba hari hibere nabo mbizi umva umukozi w'Imana ariko se nk'umuntu wari kodinze ari ya majwi akayashyira kuri telefone ni atari kubera yuko nurukoza soni harimo noheri ndamuhamagara ndamuhamagara mu kiganiro mbaze ni amajwi numvise naya kuko noheri buri yaca bugufi ntazi kwihagararaho ntazi kwiyemera ibyo yakoze arabyemera akabisabira n'imbabazi ariko uburyo nabyumvise ngo yakora igikorwa ngo yarongora ngo umugore ngo yonke igitsina cye niko mbyumvise ibyo bintu birababaje inshuti zanjye birababaje n'ukuri kw'Imana ndababwiza ngo iyo ari mu gikorwa n'umugore cyangwa se n'umukobwa ngo yonke igitsina cye ngo yonke ibere ibyo bintu byumva neza ariko ibi bintu birababaje ntabwo ari byo iki si ikiganiro kiganirwa mu bantu niba yari arimo arasoma n'icupa ukwemeye ko asoma ku icupa ntabwo yagomba imenagitero afite umudamu ndamuzi n'inshuti yanjye afite umudamu kuki atacyashye uyu mwana cyangwa nawe ari mu bavuze ayo magambo nawe hari amagambo yagendaga atambikamo atambikamo aho kugira ngo atambe muri noheri ibyo arimo aratambikamo bitahesha imana icyubahiro arangije aho kugira ngo amesure ibyahi bya noheri akongeramo ibindi byahi nawe yongeragamo ibindi byahi bivuze iki rero ntabwo yari amagambo y'umuntu w'umukozi w'imana nka profeti ariko birashoboka ko ko ndaje muhamagare mubaze ntabwo byumvikana umugore bari kuganira n'umugore baganiraga si wa muri kodinze su yari kuri misiyo none se uyu mugore niwe wari kodinze cyangwa n'umuntu wari kodinze noheri imenagiteri cya mbere aya majwi ntabwo yarekura kuko nawe hari ibyo yavuzemo noheri bwe ntiyarekura aya majwi ahubwo ni umuntu waba ari kodinze bari bicaranye bya bindi bagenda bakicara ahantu ngo bari mu kabari barangiza sasa bara muri kodinze aya majwi ngo iyo ari mu gikorwa n'umudamu cyangwa n'umukobwa ngo yonke igitsina cye noheri ngo yonke igitsina cy'umugore
we petit ke bana we petit habwo ari byo birababaje cyane biraba birababaje cyane birababaje kuryo nakifu numvise amagambo numvise nakifuka mu maso birababaje cyane birababaje cyane we petit habwo ari byiza ngo yari mu gikorwa ngo yobwe igitsina cy'umugore ngo nibyo bimufasha ngo nibyo byiza kuri we ngo yumva ryohewe ngo ni cy'abagore bamukunda siko numvise ngo ni cy'abagore bamukunda we muturoge we abagore uruhinja rugifite amashereka y'umubyeyi usibye ko rukuze rwitunze muri Kigali rwibeshejeho muri Kigali uragira ngo abagore bakwanduze sida wa mwana we ngo ararigata ngo akonga uronga iki wa muturage wamu higiwe wampigiwe wowe iriya mpigiwe no heri koko ejo wundi wasukubise nibishaka hazi mu minsi ishize usohora video yiwe avuga ngo no heri muhungu wanjye asiya naguha uzabubenure ntabwo ko sibuye ritameneka ntabwo akoze muri libuyu idasaduka naho nawe ibaze uyu nguyu ni umusaza utuye hano hirya aha rero Noheri nibishaka yamuhaye voice note yamuhaye audio yego aramwe ngo asiya naguha uzamubenure ntakoze mwibuye ritameneka siribuye idasaduka ndakwemera muhungu wanjye ibaze nawe none azanye amagambo y'urukoza soni ati jyewe igituma abagore bankunda nuko ndigati igitsina cyabo nkacyonka nicyo gituma abagore n'abakobwa bankunda ngaho nawe ibaze amagambo umuntu w'umukozi profete kama profete ntabwo ukwiye kuba gutyo ntabwo ukwiye kwitwara gutyo uracyari umwana muto umwana mutagira uko agenda ntabwo wakabaye ugenda gutyo wa mwana we kebana yo ntabwo ari byiza baraka ntabwo bishimishije Albert ntabwo bishimishije kuko ibi bintu birababaje bibiri avuga ngo izina ry'imana ritukwa mu bapagani kubera twebwe so urumva rero iyo umuntu agiye hariya ati jyewe igituma abagore bankunda igituma abagore banyemera ni ukubera yuko no nk'igitsina cyabo abakobwa n'abagore barankunda cyane ni ukubera ko no nk'igitsina cyabo ngo ibaze nyine konka ni ngoro urumva umwana none ko ikiganiro na buryo we n'umugore we barimo bati buriya ati umugore yonsa umugabo abana bonka umugore ati abana bonka umugore atari ko buriya n'umugabo yonka umugore we buryo we niko yambwiye n'umugore we we ntabyo uzi se barambwiye bati buriya na mama Charlene yaje gushaka umuti hano tiburiya twamuhaye umuti ngo bajye bamwonka se ntampanya tofile wese uronka oya nonse amashereka nkiri umwana iyo umubyeyi wabyaye ariko ntabwo se wakonka iki amasomo yawe yarafashe neza kandi ba buryo barakubwiraga nyine ko ngo umugabo ngo yonka rero konka ndumva ibyo bintu bitavamo gahunda tekinike zo konka urumva nawe mama Charlene se kwakijijwe ati natwe turakijijwe ariko dusengera muri sheki na pentekosite sonatibe urumva kwa bishop kabega jeni niwe bamuhaye pasi se niwe bamuhaye pasi buryohe n'umugore we gahunda ni tekinike bati twamukoreye umuti wo gutuma hagize umuganiriza azajya abaganiriza neza ka videwo karebwe neza fureshi kwa fure urabyumva neza ariko urumva ntabwo harimo konka nk'ibya noheri noheri yararengereye cyane uriya mupeti yararengereye we peti wararengereye ntuzongere gukina gutyo hari ibintu bidakinishwa hari ibikinirwaho n'ibidakinirwaho hari ibidakinishwa umunyamurenge yaravuze ati hari ibintu imana itokimisha rero wowe noheri muhungu wacu wa mwana we muri uyu muhanda urabona ntuzongere gukina n'ibidakinishwa ngo yonka igitsina cy'abagore ngo niyo mpamvu bagukunda ko murabizi kugira ngo arongore umugore wo muri adp uyarongora b'abakobwa bo kuri social media z'abirwa biyigisha ibintu by'urukozasoni none se nk'aba diaspora abonka yonka ibitsina byabo kuri videwo simbizi ndaje ndamuhamagara mu kanya
Mukanya ndamuhamagara. Ahubwo muhamagara kugira twinikize ikiganiro twumvise ibisobanuro bye. Mukanya ndamuhamagara rwose. Kubera yuko niko Satani ageze kurakora. Satani. Kubera yuko ndaje. Amagara rwose. Azana we Satani adasigaye akora kumugaragara. Ye bikomeye cyane. Ageze kurakora. Si. Kandi ari gukoresha abakozi b'Imana. Nimwari gucamo. Bande? Ya wose mwebwe se ntabanyuramo. Satani ari gukoresha abakozi b'Imana kweri kweri. Ariko mana yisi ni ijuru. Telefone yirihura. Arimo arayivugiraho. Ubu ngubu baraje bamushakisha bati tubwire uburyo nk'igitsina. Kandi arabiboneramo bakiriya. Eh none se. Kandi utagira ngo uri kumucyaha ahubwo urwa icyaha Satani. Abakeneye iyo serivisi baramugana ari benshi. Ko urabona konka. Muntu yonka ibere, umwana yonka ibere. Eh ntabwo ibintu ro babyonka, ntabwo bira bintu babyonka. Ndiye kugushya yurimi. Nibe batona. Ndetse uvuko navuga ngo papa. Ari musenye umwana uramu. Nori. Yego papa. Umeze ute mu hungu wanje. Ndashimye Imana. Ubu rero uri hehe? Ndi Kagugu. Wa ushobora gupfuka amaho ugeze ukabwira Imana ngo Mana mbabarira. Mbabarize. Amagambo wavugiye ahantu wowe na menagitero ngo nka ibitsina by'abagore urayibuka ko numvise amajwi ya mu kiganiro bayo yanyumvishe nkumva nkozwe n'isoni ayo magambo nayo ndi mu kiganiro nayo nza ayo magambo waba ugiye kuba nka nibishaka cyangwa Elise wahakanya bahakanya amajwi yabo nyuma bakaza bayemera ariko ibintu byose amajwi yagiye asohoka nagiye nemera byose ko nayemeye ayo nakoze n'ibyo nakoze byose n'ibyo navuze byose abantu bakiri gucukumbura bazana uturu n'utundi bya na bya bindi byose bagenda bagarura ibintu byarangiye urumva ndi mu kiganiro ku Rugendo TV ni Kaze TV na Baraka TV baragira ngo bagere kuki wabyumvise yego ndavumva hanyuma amajwi yawe aragira ati ijwi ryawe riragira ati gewe igituma abagore n'abakobwa bankunda nuko nonka ibitsina byabo ubwo se nshaka kuvuga amazina wavuze wowe wari uri kumwe na menagitero kuko na menagitero ndumva mu ijwi muri kumwe urumva hanyuma umukobwa niba ariwe warekodinze kuko we ntabwo wakirikodinga ngo urekure amajwi menagitero ntiyakirikodinga ngo arekure amajwi birashoboka uwo mukobwa niba warekodinze cyangwa ayo majwi ntabwo ibyo by'amajwi mbyumva mubaze nge mumbaze nkanjye ubwanjye menagitero namumuhamagara mumbaze ukwe kuko nge cyo mvuga amajwi yose narababwiye cyagi ubwo nabivugira kuri wasubiramo se byibuza uko wavuze icyo gihe niba wibuka amajwi bakurikodinze y'igitsina ko nk'igitsina izo bintu ni ibintu byavuzwe kera ibintu bya zamani ntabwo mbirimo amajwi ya kera yavugaga ngo iki numve kariyo ntabwo nyibuka ni ibintu nk'ibavuga ngo ntabwo ari bya bintu bya kera yagendaga arekura oya mu byoze kera yarekuye ntabwo irijwi ririmo none se umuntu uri gucukunyira ibintu navuze ngo kera ubu niba ari nanjye ko nabibuka aragira ngo agere kuki ni bibiri ari kubwiriza abantu njyewe ntange ikiganiro mvuga ngo Noheli yakoze icyaha aracyemera Noheli ni umwana witonda kuko ibyo byose akora ibyaha yagaruka akabyemera akavuga ngo Imana imbabare ameze nka Dawidi none wowe uremera ko aya majwi ari ayawe aya majwi ni ayawe ni aya kera ariko ni ayawe amajwi arasa yewe ashobora kuba ari na Noheli wa kera atari Noheli ubu ngubu aho wari utuye ntabwo ariho ugituye cyane ahubwo jihadi namubwira ngo nakomeze ashishikare atukumbura ibintu bya kera niko numvishe ngo ni jihadi ngo wabikoze none se iyo serivisi wajya guyitanga mukomere cyane ntabwo njyewe ibyo bintu njya mbikora aho ni se Nohe ko nkuzi profete kwerekama profete uragira uti jyewe umugore kugira ngo nkunda nyemere neza iyo na mwonsi igitsina umukobwa na mwonsi igitsina ati jyewe ati niyo mpamvu abagore n'abakobwa bankunda njye abagore bankundira ubwiza bwanjye uko nambara n'uko nteye n'uko nsa n'ukwiyubaha kwanjye ntabwo bankundira ibyo bipfamatwi iby'abo bantu bari kumbwira ibyo rero niba ari bafite uko babizi njyewe mfite uko mbayeho ubuzima bwanjye njyenyine niba ari amajwi ya kera ni iki wabwira abantu bakurikiranye Ikaze TV Rwanda Urugendo TV na Baraka TV ikintu nababwira
babonye ne mu ryo kunshukumbura ibyo akera n'ibyahehe bazanye video zo mutubari bageze uti bazanye mjina n'izindi nizo mutubari ndumvise arizo mutubari ubwo rero ubwo wasanga ryamye n'ibyakera banze kurekura bakabire kura kugira ngo bagende bashengura umutima ngo abantu n'inkozi z'ibi imana izabahana iyo uri mu kabari ukaganira amagambo nkanya umuntu w'umukobwa mutaziranye cyangwa se muziranye akaba yakurikodinga akoherereza abanyamakuru ndi mu kabari ndi mu bari ku oya ni mu kabari harimo ijambo mu kabari ndi ntabwo ngeje mu tubari kandi ngeje mu muhando uzuhanura abadayimoni bagahunga muri iyi audio harimo ijambo ngo zanirindi ngo mpirindi cupa ngo harimo ijambo rivuga ngo mpa musteri oya njyewe ntabwo njya nk'inzoga asigaye ngo kintu cyitwa fanta na panashi nibyo ninywera kandi n'ayo majwi rega ntabwo mpamya neza ko ari ayanjye kuko njyewe ntabwo mbizi igihe uzumva ari ayawe uzabisabira imbabazi saba imbabazi nde nyine uzasaba imbabazi si kuko uri profete kandi harimo ijambo rivuga ngo igituma abagore n'abakobwa bankunda ni uko njyewe nonka ibitsina byabo bakaryoherwa ngo niyo mpamvu njyewe banyikundira aha bintu by'imbabazi bihari nawe niciye nawe nibye nawe nambuye dore ko YouTube nayo isigaye yarabaye akasamutwa abantu bakabura ibyo bavuga bakaza kubeshyera umuntu aho impamvu noheli bandwanya ni uko mbabwiza ukuri kumeze gute nababwiza ukuri ko njyewe na si wa wundi bagashaka kunshotora bagenda bazana ibintu byo muri cumi na rimwe njyewe rero ntabwo mara ibyo bintu njyewe ndi umukristo ndi umukozi w'imana ndi umuhanuzi ndanababwira ngo hanyuma bivuze ngo wasabye imbabazi abantu isi yose muri rusange uvuga ko wanywaga inzoga uvuga ko wavuze ibintu by'ibishegu n'abadiaspora muri cya gihe cyawe na Diane mu Buholande ndetse n'abandi badamu na wa wundi wasabye imana imbabazi usaba n'abantu imbabazi ubwo dutekereze ko aya majwi abe muri kiriya gihe abantu bashobora kuba basohoye mu gihe nk'iki ntabwo njyewe mbi erega njyewe reka nkubwire ijambo rimwe nirivuga ngo ni irya kera ndasaba imbabazi cyangwa se mo kimwe ntabwo nyazi nta mbabazi nsaba aya majwi ntabwo ari ayanjye kandi niba ari ayanjye ntababyibuka ko ari ayanjye ijambo rivuga ngo igituma abagore n'abakobwa bankunda giye nonka ibitsina ubwo jye iryo jambo ibitsina niko ryise ariko yo hari indi zina wabyise jye ntashaka kuvuga ngo uwo kuri kwambaye umva noneho nkubwize ukuri yego aba bantu nkubwo ndabatuma kakajwe bambwirira ndumva batangiye kunesha umutwe batanze kakajwe icyacu muri Amerika cyane kuko kagutumye kuvuga amagambo nk'ayo kugira ngo kazabikine ndabatuma kakajwe azabamera ukuri niba bashaka kumva ukuri ishaka kuba njyewe ntabwo abagore n'abakobwa bankundira ibyo abantu bavuga umuntu wese aguza ubundi se uri mu mugore ukurikiranye ikaze cyangwa izi kamera ubukunde noheli niba mfite abadayimoni ko njye ndi umugabo wiyubaha mwiza wambara neza uri umugabo se wigeze urongora washatse umugore ukora ubukwe hanyuma bikagaragara yuko uri umugabo wiyubaha cyangwa uri umusore wiyubaha ndi umugabo mu bya kirisito yewe njye no kuzaba umugabo mu rugo rwanjye ngiye kuzashaka warubatse se ese umugabo ni mu ipantaro cyangwa umugabo ni mu mufuka kuko umugabo ari mu mutwe umuntu aba umugabo mu bitekerezo abafite mu mutwe igitsina gore gifite mu mutwe heza kandi gikora neza ni benshi none si igitsina gore cyose ni abagabo barabona kubaza kamarade uri gutuka abagabo ngo ni imbwa bakaza gushinga kuri njyewe njye se nakoze iki bwana noheli reka tugushe hari icyo umubaza ndamubaza baraka arashaka kukubaza ariko se noheli iyi serivisi watangaga ko numva ari kuzakubera nziza ko wayiretse iyi serivisi niyo watangaga ukaba wayiretse njyewe ntabwo njya nsambana bro ntabwo njya nsambana ntabwo ayo majwi ari ayanjye kuko niba hari n'uwa uri kunshakaho impamvu araza kubona imana yisira yirwa atangiye gushotora imana iri muri ngenda iramwigaragariza ubwo se baba babikoze bagamije iki mwe mubaze icyo ushaka kumubaza cyose baba babikoze bagamije iki kuguma kunsenya no kuguma kungarura muri mu bintu by'amatiko no kugira ngo bandireho hito ariko se kuva wabaho wari watanga serivisi ku bagore na rimwe serivisi imeze iteze ko bagiye banshinze gufukura bandushye n'ibindi bintu byinshi bashinze kunywa amayoga ibyo bashingije nkabona nibyo narabyemeye none batangiye no gupapira n'ibintu utamenye iyo biva n'iyo bituruka wabyemeraga noneho ku gahato ntabwo byari byo
ibyo kubyina mu kabari pole kunywa inzoga yanazimwe n'ibyo ndabyemera nabira byura mu diaspora wo hanze twaswanyeho nibyo je narabyihanye ariko ibi ngibi bari kuza abantu uraho nako mbise Ah okay amahirwe masaka bizimana zagufasha muri service utanga ahubwo mwere mu mbwirira aba bantu bampeho ubambwirire bampeho ubu ndi mu mavuta dola si koti do biko ni zango uri dara ndakumva papa araje tubwiye ati ndakumva papa wi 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 urukumva so ndavuze ngo iki eh ari kuvanga utangiye kumva papa ndumva ndi mu mavuta yima amen amen mani rambye ngo izo televiziyo zira hanyuma noheru go turasubijwe ntago dusubijwe ntago dusubijwe rwose urasubijwe aho kicambere nuko afite indi mebyiri afite indi mebyiri hamwe aremera ahari ntago yemera bivuze iki rero bivuze ngo urumva arimo aragenda avuga ngavanga remera arahakana remera arahakana ibintu nk'ibyo bivuze ngo rero ndumva kuri noheri twahimuka ukambaza ibindi nabonye mugwiza adekidekara ko ari umuvugizi w'abarangi nawe reka tubaze twumva icyo yavuze ati ngende ni secret ndi umuvugizi w'abarangi mutazanamenyera ahubwo mubimenye kumve mugwiza Jerry ibyo yavuze nabonye ikiganiro cha Elise ati bari meneyemo banza barohe baravuye kwa mugwiza mvumuswa nibyawe na Elise babantu reka nabarwayi nta n'ikintu kinshi twakagombye kuba tuvugana nabo bigamba kunywa amaraso ngo bakayiyuhagira ntabwo wabonye uri kuvuga ngo mugwiza ngo yibeshye akavuga Yesu ngo yahita yirima kira nigishwi nacyo yebona kudakururwa n'amafaranga ko umugore haba harimo n'ubujije nuko yaba harimo ubujije gute ubunyanyana nambaye intumbi y'umuntu ntazi uwamwishe none abandi bo barenze no kwambara imisaraba biriho intumbi birirwa biyuhagira amaraso birirwa bo ngo bozwa n'amaraso ya Kristo bacyo kintu bakakigama hako umuntu mwana ngo usigaye ngabiri ibyuya ngo ngo abakristo bakabyeyuhagira aho kuri yasasana n'ingwe mu mujyi aba bakristo ribi barebe none utangiye kuvuga ngo bamamagare ngo babimbaze kuri igicucu ngo na n'ubu ngo bayobewe ngo bamuteze abaguteze n'abo satani ukorera yayohereje urumva uwo muvumo ariko ngo arabira ibyuya gutya ngo yamara kubira ibyuya ngo agahita amwegera bose ngo bagatangira kwisiga ibyuya bye twariye umwanda turenzaho pubele na ruhuru urumva satari abaroza ahubwo ataramaze sobanye uwundi urimo kuvuga ukuntu yarozwa n'umukozi w'imana mugenzi we nyereka ndebe witwa Joeli nari Joeli taka nibyo byatumye ubura abantu benshi baravuga bati Joeli ko yavuze iyobokamana ko itari gukora bimeze gute ariko noneho muri uyu mwanya nkibaza Joeli noneho twamugezeho tugarira nawe dusanze asa n'uzutse muri make inkuru yatangiye ite inkuru yanjye yatangiye kwa shitani ngaho Satani zose wose w'ibibi byose nuko twagiye ntidutinyuka yatangiye kwa Satani bakora inama ikuzimu bavuga batoya muntu se urutubangamira ukora ivugabutumwa katwakabantu uzana abakozi b'Imana bakabwiriza bakagira twariye umwanda turenzaho pubele na ruhuru izo nama zikuzimu bakora inama kuki mwumva inama zikuzimu bakora inama ntimwumva inama zo mu ijuru bakora inama kuko mukorana bo hari numvisemo abantu babiri b'abakozi b'Imana first of all numvisemo Nsengimana Elise kabiri numvisemo Joeli Iyobokamana Sengurebe Joeli Iyobokamana TV kuri Elise reka mpere kuri Joeli Joeli yavugiye kuri Canimwe avuga yuko baramubaza bati Iyobokamana TV ko yavuyeho byagenze bite ko Joeli umaze iminsi udakora channel ikaba isa niyavuyeho byagenze bite arasubiza ati maze iminsi ndwaye ati kandi muri uko kurwara ati shitani n'abakozi be bacuze imigambi yo kugira ngo bankure ku isi atariko Imana irandinda irankomeza ndacyariho ndacyahumeka ati maze iminsi ndwaye amarozi bandozi hanyuma noneho iyo tugarutse tukajya kwa Bosco Empire nagize gutya nararanganyije amaso nka bamwandiko kuri Flash TV uvuga ati twakoreje nararanganyije amaso twaranganyije amaso ku Ihumure TV dusanga Yoweri niho yabivugiye turanganyije amaso dusanga kwa Bosco Empire dusanga Yoweri
yahavugiye ko avuye ko dusanga Bosco yavuze ngo Yoweri avuye muri birthday ya Pastor Mutesi ene presidentiel ku gitego hoteli ngo aho niho yabo yarabiriye uburozi wabyumvise yego iyo ni inkuru nayo tugiye kugarukaho mu mwandiko kugira ngo tuyisesengurire abantu bayumve yose ngiye buriya nirinda kuvuga inkuru zidacukumbuye mbashaka inkuru zicukumbuye hanyuma Joel yari uburezi kwa Mutesi ndagira ngo tubirebe ndagira ngo tubyumve kubera yuko siba kubeshyara nyine yaravuye muri birthday yo kwa Mutesi yaburiye bari muri birthday cyangwa buri yavuyeyo mbo ndeka tubyumve hanyuma kugira ngo tutavuge inkuru zidacukumbuye ukuntu hanyuma kwa Empire ufite iwawe impfubyi ijana n'abapfakazi 50 muri karitsi ugaburira abakene 800 kuri CV yawe handitseho ubwicanyi n'umushumba ariko yatewe n'umwicanyi Oscar Empire ikintu cyankomerekeje cyane ari uburozi ahubwo nakomerekejwe cyane no kurogwa n'abantu niringiraga cyangwa nizeraga yuko ari abakristo ari abakozi b'Imana baza arangije avuga ijambo rikomeye aravuga ati Mutesi yabanje aravuga ati abantu baroga abandi n'abashumba yakora ibyiza yatanga byiza yakora ibyiza yagufasha yakugaburira yaguha amafaranga yaguha imodoka yagira gute atari kari umurozi icyo kiracyumvise ndacyumva noneho yego arangije ni impinge irimo irahamagara ariko nibe yihanganye gatoya kubera yuko technique nta hari ibintu ngibereyemo arangije bavuga ati noneho rosasa nyuma yaho nibwo tubonye Yoweri ari kuri cano yitwa Ihumure yego avuga ati emi wihumura aramubaza ati kubera iki abantu barimo baribaza impamvu cano yawe isa niyaguye itagikora ibiganiro bitakizamuka byagenze bite ati nari maze iminsi ndwaye kandi ntabwo nari ndwaye ibindi si malaria nari ndwaye ntabwo ari igifu ntabwo ari umutima ntabwo ari ibibazo bindi ahubwo nabitwa abakozi b'Imana nahaye ibiganiro banyicaje muri iyi minsi barangaburira baramutamika wabyumvise neza ubwo harimo impamvura uburozi mu bakozi b'Imana uburozi mu bakozi b'Imana hari umudamu umwe yiyeze kumwe ngo yigeze kujya gusura undi mudamu ahantu bita ku murindi ngo arangije amugaburira inyama zirimo uburozi ngo arirukisha bikome kandi uwo muntu wamugaburiye umwe ari umupasiterikazi undi ari umupasiterikazi bose bari muri umwe ari muri bose bari muri social media icyo gihe ari kumwe ni ukibamo undi yarabihagaritse undi yibera mu rusengero rwayoboye wabyumvise neza bivuze iki rero ese Yoweri koko yaramaze iminsi aryamye kuburozi butavurwa na malaria na n'imiti yo kwa muganga Yoweri yagiye kwirukisha nk'umwana wo kwa pastor wabyumvise ese yagiye kwa Sarongo ibugesera ese yagiye kwa rutangarwa amaboko ararukisha ntabwo ndajyaho ndwaye hanyuma rusa ariko igikuru gihari uko Yoweri bari baramuroze baramuhaye ibihano yarariye babyita ngo ni sundi haha wabyumvise wabyumvise neza babyita sundi haha ngo ujya kumva sinzi umuntu nahamagaye umwe nabaza rese Yoweri bari ngo bamuhaye sundi haha nuvuga ngo n'uburozi busundura ibihaha gusundura n'uguhirika n'uburozi buhirika ibiha wabyumvise neza ibi bivuze iki rero bivuze ngo mu bakozi b'Imana harimo intambara nyinshi Mutesi aratangiye arabwirije ati nyamuneka ati yaba umushumba yaba bishop yaba potre yaba reverend pastor yaba pastor kazi yaba pastor atari
akaguha byinshi byiza ariko akakuroga ugapfa wabyumvise cyane ariko noneho rusasa Yoweri bamuroze avuye muri birthday ya Pastor Mutesi ku gitego hotel hanire mu ruhande rwa Control Technique avuga ko yariye ibintu kandi yarozwe naba yahaye platform kuri social media nibandi ko yayihaye benshi ubwo twamesha ne nda abagore kandi oya buretse oya buretse ariko bite byawe ufite amakuru se yavuze igitsi ni cyari cyo wowe icyo nkubwiye cyo ni kimwe nuko ari uko diruzu bakitse amakuru nuko yubakitse makuru ya urizewe ariko yowe rinawe reka muhamagara muri iki kiganiro ndi mu kiganiro bambe cyongozi Yoweri yobokamana Yoweri yobokamana TV nabagore bamuruze eh buretse ndeke guhita mbyemeza kuko atabivuze yumvire twebwe cyo nta gihuza bwana Joeli amahoro y'Imana yesa shimwe ahimbaze ndi mu kiganiro babarira pasta babarira bimamagara uri mu kiganiro oya nabonye warumaze iminsi urwaye twarakubuze kandi nabonye ko bari barakoze shitani yari yaraguteje abantu bamwe na bamwe tutazi umunyamakuru erega urumva ntabwo twabiceceka erega uri umuntu ufite uri platform ikomeye cyane eh pole sana ahubwo cyambere tubanze tuguhe pole urakoze nta muntu wigeze atubwira na BKM ni haduhamagaye ngatubwire kurwaye bambe pole sana niko amazi iyo kingana iki se aka wabo bari giye kutazabiganira yize ko ndashaka kuvuga ibintu byinshi kuri telefone ahivuse arite ibyo bavugiye kwihumure ntacyo ari cyo usubiramo ibyo kwihumure byibuze nyine byo kwihumura bibiliya urumva nari ndwaye ariko mvura ntabwo abantu bari kubimenya kere ko nabibwira rero ndishimira Imana nta kindi nta nabindi ni warakuri iki kiganiro na aba bavandimwe na wabivuze nuko ntabwo ari ibintu byagiye mu bihe ndyamishe hasi wenda ngo mvuge ngo narembye ariko uburyo nikurikirana none ntibitume nshobora gukora nk'uko byari bisanzwe ariko nta kindi kindi rwose ariko ubu warakize ubu ngubu ndikoroherwa nta kibazo tuba urakoze reka tugushimire bwana Joeli urakoze asante sana urumva ko adashaka gutangaza byinshi wabyumvise ariko kwihumure yavuze ko yarozwe nabo yahaye ibiganiro yabahaye ibiganiro kwiyoboka Mana TV wabyumvise neza undi se kuba bahaye ibiganiro bigaba bahamagara ngo bajye gusangira basangira ibiki ahubwo se reka tubaze turebe bivuga ko yaravuye muri birthday bivuga ko ari umunsi wa birthday ya Pastor Mutesi ku gitego hoteli Iremera yego yavuze ko ari abantu yahaye ibiganiro kandi bikaba byarabaye ko avuye muri birthday ya Pastor Mutesi kandi tubonye ko Pastor Mutesi hari aho yavuze ko umushumba yakuroga yaguha byiza byinshi akakugirira neza ukibwira ko ari neza kugiriye kandi ari umurozi mu mutima n'uburozi abasha kubuguha tugiye kujya turya iwacu gusa ibintu wabyumvise neza tugiye kujya turya iwacu oya ibi bintu wabyumvise neza kubyumva ese yarogiye we muri birthday ya Pastor Mutesi cyangwa cyane ko bigaragara ko byabaye ari nka nimugoroba ibintu nk'ibyo ko birthday ntabwo iba kumanywa iba mu masaha y'umugoroba ubundi se bashaka kumwica bamagamije iki nange iki kintu nicyo ndimo ndashaka kwibaza ntagira church ntagira urusengero ariko afite platform yabanyuzagaho yenda ubwo urumva birashoboka yuko hari umu birashoboka ko ashobora ku birashoboka yuko ashobora kumena inshishi mu isosi y'umuntu kazi umuntu kaza kamenya yuko hari isosi ye ku isosi ye yowe arashaka kwimena inshishi se kuki watsimbaraye ko ari umuntu kazi
Ingine bazo yamera ni sosi munshi yamera ni nshishi mu isosi y'umuntu cyangwa umuntu kazi byose tubivuge dutyo birashoboka ariko se noneho twibaze ese Yoweri koko yarozwe avuye kwa Pastor Mutesi muri baste ya yo kumwifuriza isabukuru ye kuko nzu n'umudamu umwe warozwe n'umupasteri kazi ngwa muhanyira huko nyira huko mu nyama ihuko se ntiribwa mboje simbizi ariko aya makuru nifite kandi uwo muntu uwo mupasteri kazi aba muri social media ihuko itaribwa ni yaterekereweho nyina baza wumve niyo nkweto ya wambaye bayikurogeraho kandi ukagenda nuko hashide kuguye mu muhanda erega buriya amagambo imitongero niyo yica imitongero niyo yica yica ubutamikano yica umutongero aha bivuze iki rero bivuze ngo cyo nenda kukubwira ni igiki ni ijambo bivuze ngo muri social media dushima imana kuri bamwe dushima imana bamwe muri twe dushima imana kwa ba pasteri kazi bataturoze kandi byarashobokaga cyane kuko nibo twumva bari ntuze kuko buri umugabo byanyura mu zindi nzira ariko ntabwo yakuroga buri uburozi bwinshi wa mu baboko y'abagore ibi gitsina gore bamwe na bamwe batazagumerera nabi iki batazakumerera nabi umunyarwanda yaravuze ngo aho bantege siho bambonera yabyaye umwana mwita aho bantege siho bambonera bimaze na karemaremare imisohoro tekinike imisohoro ni miki nyafari ngo banavuze kandi banakubwiye kwiza simba namubwiye cyane aye icyo ashaka kuvuga ni igiki imisohoro ni ikintu banakubwiye hanyuma twikomereze rero uyu mugore waroze sengurebe Joweri uyoboka Mana TV birahwihwiswa ko ari umuntu wanyuze kuyoboka Mana kenshi gashoboka yarangiza akajya mu yandi macano aremereye ukuntu oya byo nta iyo Joweri yabivuze se ibiki no pasa ntaje ibintu himba himba se wowe hari umuntu twavuze eh oya ntawe nose hari umuntu twavuze rero pasa ntawe kuhimba ibintu mwatiro kigano nkaguruka njewe nose turimo turahimba ibiki kigano tugisubiraho tukigarure ucyumve Joweri yabivuze apo ni majoro yabivuze nta cyaho tutabikomeza n'umuntu yahaye platform abivuga cyo mwiyo n'iryo jambo yabivuzemo arangije ajya ku yandi macano niko yavuze ako si wowe apo ni bavuze turakomeza rwose niyo yavuze mu kiganiro yavuze turakomeza yewe buriya nikundira ibintu biba byagize kubera yuko ino biri kuri gahunda tekinike gahunda do yatangiriye kwa shitani gaho satani zose wose w'ibibi byose nuko twagiye ntidutiriwe yatangiye kwa satani bakora inama ikuzimu bavuga batorera muntu se utubangamira ukora ivugabutumwa katwaka abantu uzana abakozi b'imana bakabwiriza bakagira gute twabikwara iki vuga ati reka tumubangamire muri ubu buryo dukoresha ibi n'ibi gutyo bakubankorera inama barabyanzura nyine umugambi wabo cyo koze ntiwagezweho kuko bashakaga guhitana ubugingo bwanjye nubwo wenda mfite ibikomere ariko basi ndacyariho ndahumeka wenda reka bariko mvuga noneho inama imaze gukorwa rero bagize ibyo bakora kugira ngo batangire kugira ku ntego cyo koza biza kurangira nyine batayigeze hariyo mpamvu nkiriho mu ngihumeka umwuka bazima yego Joweri kamana rero avuye ikuzimu Imana iramuzuye ariko nubwo shitani yamugambiriye ibi ntibyabaye wahuye n'abaruzi emi nahuye n'ibintu byinshi pe muri iki gihe maze narabuze cyambere narindwaye kandi ndwaye umuntu ntabibwiye atashobora kubimenya ndwana urwo rugamba rwana nabyo ntuje kubera ko uburwayi nari ndwaye bari barandoze hari uko umuntu avuga ngo iyo umuntu avuze ngo bari baramuroze ngo abari kwiteza abarozi n'ubundi bamuroze cyangwa bamuroga
ariko njyewe numvishe nabivuga kugira ngo abantu babe maso kandi basenge kubera ko njyewe muri njye mu kurogwa ntabwo ikintu cyankomerekeje cyane ari uburozi ahubwo nakomerekejwe cyane no kurogwa n'abantu niringiraga cyangwa nizeraga yuko ari abakristo ari abakozi b'imana baza kuri izi kamera bagakundwa bagashuka abantu bakazana ubutumwa imana iradutumye ibi n'ibi ukabona bacuranzwe bayobotswe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko abo bantu ukamenya ko bahacuze umugambi banawugeraho wo kukugirira nabi bagakoresha uburozi emi icyo kintu nicyo cyankomerekeje kurenza ibintu kurenza no kuba waburiye kuba naburiye ni kimwe kuko n'abandi baramwe ntabwo ari ukukora ubupiyara si ukugira ngo mpakwe si ukugira ngo mpembwe naba narakize nanjye nibyo nibaza naba narakize ntabwo ndi gushaka kwereka abantu yuko ndi umukene batagira ngo nje gusabiriza wabyumvise wabyumvise yandi yo kumacana akomeye ntaho yavuze banza wumve nyine yabahaye ibiganiro barahita inzu babyumvise sikavuze baracurangwa barahitinze bikomeye wabyumvise neza icyo tumva muri iki kiza ntacyo njye numvise barahitinze bikomeye wabyumvise neza none se guhitinga bikomeye bivuze iki ni umuntu ni ibirangirire sicyo bisobanuye ubu ni abantu bazwi cyane b'ibirangirire si byo jambo avuze none se abantu b'ibirangirire se ntucyumva ubu ni abantu bazwi cyane ariko nawe urazwi iki nawe urazwi nyine none nawe urimo nawe uri muri bo bamuroze abaki kandi wumva mubaje ntiko twakubuze ubwa mbere muntu yica umuntu akajya no kumukingura wumvise ntamaze ntese ko wabuze waburiye he ko umaze iminsi utaboneka niyo mpamvu umaze iminsi utaboneka bivuze iki rero bivuze ijambo rivuga ngo yoweri njyewe yoweri yigeze guha hari abadamu twigeze gukubitanira ku iyobokamana igihe kimwe umudamu umwe atubwira umugore wamuroze na yoweri turi kumwe w'umupasitoro kazi arabivuga twari muri hoteli bawuba i Nyamirambo aho yoweri yakoraga ibiganiro ndahareba ni muri za 2020 na ngengo 2020 urabyumva neza kandi rero nkaba numva ari ibintu ubona ko ni ibintu ubona ko bifite isano kandi aragira ati ni n'abantu nari nariringiye niringiraga nzi cyane numvaga nashyiraga imbere ntakekaga mu buzima bwanjye icyo tumva ni igiki mbo umuntu uhita uramumenya ariko baca umugani mu kinyarwanda ngo ibuye ryaserutse ntibarikishe isuka kandi nka karenze umunwa karushye iki ihamagara akarenze umunwa karushye ihamagara amayidiya uyu muntu nawe turaza kumumenya icyatumye yoweri yicara ku ihumure tivi akavuga ati bari barandoze ndogwa n'abantu nagiriye neza n'abantu nahaye puratifomu abantu nahaye ibiganiro barahitinga baracurangwa bikomeye ubu ngubu baracurangwa n'abahitinzi barazwi cyane bikomeye icyo turacyumvise neza aho rero sasa aho ihita uteraho akantu iyo dutera imetero twebwe tugatera imetero iyo ngena ntera imetero ubu ngubu ufite ikiganiro cyitwa dutera imetero iyo nateye imetero rero njyewe hari uwo nashyizemo umutima wanjye si nkeka hari uwo washyizemo harimo nyine aya ni ugukeka imana ikubabariye ubanza wumve imana ikubabariye nyine ubanza wumve nanjye nakubabariye njye mu makuru nifitiye wahawe n'andi oya ntabwo mbaza ngo nahawe n'andi amakuru nifitiye gahunda tekinike kwaje ntabwo ubeshya wowe igihe wese mbeshya ese hari uwo tuvuze ubundi se waba mbeshya yoweri se we hari uwo yavuze ubundi se waba mbeshya turanga ariko yoweri yaravuze ngo abo yahaye ibiganiro yarozwe n'abo yahaye ibiganiro barahitinga ngo ubu ni abahitinzi ngo ubu baracurangwa ahantu hose barazwi barakomeye ngo bazana ubutumwa bakabeshya abantu urabyumva neza ahubwo aha turibaza harimo ikibazo gikomeye cyane ndetse cyangwa yoweri yagiriye ishyari ko yabazanye bakaba bahitinze none se akaba yarirwaje urumva yari avuye ahantu wabyumvise neza yari avuye muri basite ya pasita mutesi
kandi bastardsma ni mugoroba aho yavuye rero sasa niba yarahavuye akanyuba handi hano ibyo twe ntitubizi ariko igikuru avuga ati nari mvuye urumva neza yaravuye muri birthday aho yanyuze rero twebwe ntituhazi ariko icyo tuzi cyo nabantu yahaye ibiganiro barahitinze barakomeye baracurangwa barazwi bazanye ubutumwa kuri social media babesha abantu barimo barabesha abantu nanubu baracyabesha abantu kandi ngo barazwi barakunzwe cyane none se icyo utumva ni iki ntacyo njye ndikumva niba utacyumva niba utumvira n'utumvira ko uzumvira cyangwa uzumvira imana ya ntabwo uri umubyeyi wanjye ibintu ni bitatu baza iyo umuntu atumvira urukunoka we to urukundo rutumvira imana utumvirije n'abaje bakwiye n'utumva ibyo nkubwira umva rubere oya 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 utumva ibyo nkubwira ijere ne kubabwira sine bo shara motai so ufusiki rero icyo ndakubwira rero sasa ni ibintu ubona ko bifite gahunda urumva cano ahubwo se turibaza ko afite murumuna we afite barumuna be bageze kuri babiri abazi ibintu bya YouTube bamufasha keshi ni babiri hari BKM Bikorimana Emmanuel BKM ni umuyutubazi akana prodinga na prodinga kuyoboka mana yakoreshaga ibiganiro aka prodinga kuyoboka mana afite n'undi murumuna we witwa Israel nawe so bari ngombwa kubivuka bavuga barumuna oya none se kara abayutubazi ahabwo turibaza cyane ya mukuru wabo ni gutigwa kandi bahari kuki badakoresha ibiganiro ko bari basanzwe babikoresha n'ubundi Israel we yakoraga inkuru za ziri audio z'ubusesenguzi kuri audio hanyuma bikemu we yakoreshaga ibiganiro biri live bya video kuki cano bemeye ko igenda bikagenda gutyo nibitari nta gihano yari irimo kuri YouTube ngo harimo amarozi kuri YouTube hari ishari n'amayoza atera ubwoba uyu munoza ashobora kuba yagiye yaburetse we buri nzabimuhasa ati ibyo ni ibintu twavugana turi live bitari kuri telefone numvise ko mize mbaza none se kuri ibyo wavugiye ku ihumure niho bivuze kuri kamera urabyumva ariko kandi ibi bintu tugomba ko ibi ni ibintu tugomba gusesengura bucece tugomba gusesengura twitonze twagiye tugeze kuri Elise na Mugwiza so tugeze Elise yigeze avuga yuko yahuye n'abagizi ba nabi 2018 baramuhohotera hanyuma bamutera ibintu by'ibyuma niba ari ibisongo niba ari ibyuma ngira ngo icyo gihe niko yavuze umuntu wese rero yahura n'ibibazo umuntu wese yahura n'abagizi bana hari igihe umuntu ahura n'abagizi bana bakamugirira nabi hari igihe umuntu ahura n'abagizi ba nabi bakamuhohotera ugasanga ajyanywe kwa muganga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi Mugwiza mushiki wacu reka tukubwire ngo ntabwo Elise ari abadayimoni babimuteye ni nk'uko wumva ngo umugizi wa nabi yisha abantu mugizi wa nabi yateye inzu amabandi yateye ahantu yateye urugo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi abantu bashobora kumva mvuga kuri Elise gutya nta bindi bindi jyewe umunyakuri Bibiliya Imana yabwiye Kayini iravuga ngo nukora ibyiza ntuzemerwa rero twamara abantu impungenge mu nkuru twagiye twiyumvira cyangwa se mu buhamya bwasenga Imana Elise nuko yagiye avuga yuko yahuye n'abantu bamugiriye nabi 2018 ntabwo biri ari ukuvuga ngo ni imyuka mibi murimo oya ahubwo yahuye n'abagizi ba nabi n'urugo rwa pase bararutera urugo rwa padiri barutera nta abagizi ba nabi batakagera ahubwo umutekano niwo ubasha Imana niyirinda hanyuma hagakurikiraho n'umutekano w'igihugu rero icyo gihe Elise yahuye n'amajyambazi ngizwe rero babyita amajyambazi rero ndumva Mugwiza mushiki wacu aho hantu ntabwo ari byo ibyo byose byo watekereje ntabwo ari byo hanyuma tugiye Mugwiza aravuze ati jyewe ndi umuhagarariye abacwezi abacwezi n'abarangi ngo ibintu ntabwo mbyumva neza ntabwo mbyumva neza kuko ntabwo telefone nayo mfite ariko nshobora guhamagara Romeo akabisobanurira neza uburyo Mugwiza yabisobanuye kugira ngo mbyumve neza Romeo nawe ntiyaba yararokwitswe mu bacweje akaduteza ibyago mwa kino kiganiro ndashaka kugira ngo mbimenye Romeo ashobora kuba ari mu bacweze asanga nawe yarabaye agaperezida w'abacweze Masimbi mugata agacweze gato bite Masimbi horo tugende tekinike diru akubwenge imirekuro imirekuro ni gahunda
natangaje imirekuru kwize sinabivuze hauriho ariko icyo navuga cyo abacwezi n'abantu abacwezi bashobora gufata Albert basa yaratangaje imirekuru abacwezi n'abantu abacwezi bate kan ngire nzagukorera buta urikumva nzagukorera ibintu bibi cyane oya ariko jewe natangaje itangazo oya nabyo natangaje itangazo bate nzagukorera ibintu bibi cyane kubyo nzahitanya kwiya na penetensiye oya nawe nzagukorera kubyo nzahitanya mu neza uvuze ijambo mirekuru ntabwo waryumvise oya oya navuze ijambo ngo ubu ni mirekuru hashize iminota jewe navuze ngo ubu ni mirekuru Ndabonye ntago mumbonye. Oya, mbabonye imboga mu menyo. Oya ni ukuri kwibana. Nta kibazo. Baza wumve se. Umwendo yinjije nyine. Oya, nta kibazo narebe. Hanyuma rasasa. Yese ko mwarabanye nyamyinamba. Nta kibazo ariko. Ubikora kugira kane. Oya, ariko nge nabitangaje. Navuze ngo imiye kuro. Bantu b'Imana nikire bwandu twari kure kure na Ruberi hanyuma avuga ko navuze ngo turekure arangira basa karame Imana igihe umugisha le bossi talashe koto ariko ibintu uzabyishyura ibintu uzabyishyura nawe urabizi byo kwa barafinda ntabyo ujya wishyura yari byo uzabyishyura rwose ah ndacyari mu kiganiro ariko ngiye gusoza hanyuma sawa basa ibintu uzabyishyura ngo baza wumve se hanyuma ano mawozi ari mu rero tunayasorezeho amarozi icyo twavuga rero sasa hagati ya Elise na Mugwiza abaswere baravuga ngo vita iyishe intambara irangire Elise ntabwo ari imyuka mibi yabimukoresheje nabagizi banari bamuzi banari kuko nabandi bantu bose bashobora guhura n'imyuka bashobora guhura n'ibintu bibi bashobora guhura n'abagome nakubwiza ukuri shagwa n'abagome n'abagambanyi abagome n'abagambanyi ugasanga ibibazo rero biravutse bityo ntabwo twavuga ngo umuvandimwe Elise ni ibintu by'imyuka mibi byamufashe ahubwo n'abagome n'abagambanyi babashije kuba bamukorera ibiteye isoni bimeze gutyo bashatse kumwica ariko Imana iramurinda so dushimira Imana yamurinze ariko kandi ubwire n'abantu rwose ntimuzafate ibintu bivuga ko ari imyuka mibi kubera yuko ntabwo ari byo Mugwiza nk'uhagarariye abacwezi nk'uko yabyemeye ashobora kuba yabona ko ari byo ariko jyewe mwisi y'umwuka wera ntabwo ariko mbibona ntabwo ariko mbibona Elise rwose natekane amahoro y'Imana be muri we kandi umugisha w'Imana ukomeza kubana nawe ariko ntazongere gutuka ntazongere gukoze z'ubuyobozi Imana igomba umugisha kandi turagukunda n'abandi badukunda bantu b'Imana uko avuze gutyo baraka ni gahunda